Abantu benshi bamuniganaho bashaka kumva ijambo ry'Imana, nuko we akabahagaze ku nkombe y'ikiyaga cya Genezareti. Nuko abona amato abiri ku nkombe y'ikiyaga, abarobyi bari bayavuyemo boza inshundura zabo, ajya mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba kubutsura gato. Nuko aricara maze yigisha abantu ari mu bwato. Amaze kwigisha, abwira Simoni aterekeza ubwato mu mazi magari, murohe inshundura zanyu murobe. Simoni aramusubiza ati, mwigisha, twagotse ijoro ryose ntitwagira icyo dufata, ariko ubwo ubivuze ngiye kuroha inshundura. Baraziroha maze bafata amafi menshi cyane, inshundura zabo zenda gucika. Baribuza bagenzi babo bari mu bundi bwato ngo babafashe. Baraza buzuza amato yombi, bigeza aho yenda kurohama. Simoni Petero abibonye apfukama imbere ya Yesu avuga ati, girayo nyagasani kuko ndi umunyabyaha. Kuko ubwoba bwari bwamutashye, we na bagenzi be babonye ayo mafi yose bari bamaze kuroba, barimo Yakobo na Yohani bene Zebedeyi bagenzi ba Simoni. Nuko Yesu abwira Simoni ati, witinya, kuva ubu uzajya uroba abantu. Nuko bagarura amato yabo ku nkombe, basigaho byose baramukurikira. Iyo ni ivanjiri naga. Akomeza nubake kuri Yesu, kuko ari wo salusenyi. Abaririmbyi twubake kuri Yesu, kuko ari wo salusenyi. Bavandimwe, dushimiye kano kanya twafashe ngo tuze mu mudugudu wande, umudugudu wa Yesu, twiriranwe nawe kandi yongera tugaburire. Muzi yatugaburire ko tugomba kuba urumuri n'umunyu byiza, sibyo ra? None muri aka kanya tumaze kubyumva, Yesu Kristu uvuga ijambo rimwe gusa, ibyari byarabuze bikaboneka. Aba bavandimwe bari abarobyi b'umwuga babizi neza, nijoro baroha inshundura ntibagira icyo babona, ariko ku manywa Yesu arababwira ngo ngaho nimurohe inshundura zanyu. Kristo Yesu akuzwe. Ubundi ku manywa ugiye kuroba ntacyo wabona. Ubundi abahanga baroba ryari? Nijoro, kandi bakagomba gucana amatara kugira ngo amafi aza akurikiye rwa rumuri bacanye. Ruri atara twayita igishuka mafi.
gisuka amafi kugira ngo azamuke akurikiranye rwa rumuri nuko ajye mu rushundura. Ariko Yesu Kristu ijambo rye rifite ububasha ku manywa y'ihangu barohe inshundura maze barangije baroba amafi menshi cyane. Haleluya, haleluya. Rero mu buzima bwacu bwa buri munsi ntitukihebe, nta kidashoboka. No munsi ya zero Yesu arakora. Ni Yesu Kristu uhindura ibyanze guhinduka, ni Yesu Kristu ukiza uburwayi, ni Yesu Kristu utuvana ku cyavu, niko bavuga. Yego, niwe utugaburira, niwe uduha kuramuka, niwe utubeshejeho. Kwa kundi bavuga ngo wasenze Imana buri iki, ntacu sibyo ra. Kandi ngo iyo ugiye mu by'Imana nayo igira gute? Ijya mu byawe. Abaririmbyi akenshi kugira ngo muririmbe neza muba mwafashe n'umwanya uhagije wo gutegura, mugategura kugira ngo muze kuririmba neza. Kandi nta gihembo mukize gute? Mutegereje. Hari igihumbi babaha yo korari yaririmbye ku cyumweru, hari igihumbi bayiha. Ugukorera Imana nta gihombo kirimo. Hari umupagani wabyumvise nk'uko twagenda turirimba mu muhanda turi gutambagira. Gukorera Imana nta gihombo, umupagani aravuga gukorera Imana nta gihumbi kirimo. Nta gihumbi, bamwe bumva ko nta gihumbi, ariko twe nta gihombo kigize gute? Kirimo. Iyo ugiye mu by'Imana nayo igira gute? Nayo ijya mu byawe. Rero tuzakomeze kumva inkuru nziza iva mu makorali y'iyi paruwasi, yaba korali muri ya paruwasi Saint Cecile, yaba n'andi makorali mu masantrale atandukanye. Tuzakomeze kumva ko iyo ugiye mu by'Imana nayo ijya mu byawe. Igitambo cy'ukarisiya dutuye ni ukugira ngo rwose nkanjye twabanye mu gihe cy'imyaka itanu mbasabire umugisha utagabanyije uva ku Mana. Nta kindi nza kubaha rwose ibyo ko mu gusoza igitambo cy'ukarisiya muza gupfukama nkaba umugisha wa kibyeyi. Haleluya. Ibisigaye Nyagasani ajye mu miryango yanyu abaha amahoro, ahumu imugisha imirimo y'amaboko yanyu, maze byose bigende neza. Ndaba nka Yesu mbabwire ngo namwe nimurohe inshundura zanyu. Yesu yereka mbabazi. Babaza akabazo. Babaza akabazo. Ese kufata imigozi ukagenda ugashyira mu butaka uba wizeye ko ibijumba bizaza? Ibaze ugafata utuntu tw'utugozi ugashyira mu butaka, ugafata icyumbati mbati ugashyira mu butaka, hakavaho imyumbati, hakavaho n'ibijumba. Byose ni ukubera iki? Kubera Imana. Yego. Rero hari igihe uza gusenga gutyo, uyu munsi ntabwo bagiye guhinga, nta nubwo bagiye gutera, ari benshi bagiyeyo. Yego. Ariko ejo ukajya mu murima ugafata imigozi ugashyira mu butaka, Imana igaha umugisha, ibijumba bikavaho, mukarya mukabifiringiza abandi. Mumere Imana abashyira impundu. Ni ukuri hari ibintu twagombye kubona tukabonamo igitangaza cy'iki? Cy'Imana. Imana rero Yesu wabwiye Simoni Petero nabo bari kumwe ngo nimurohe inshundura, kandi ariko manywa mu by'ukuri ntibyashobokaga, ariko Yesu yarabivuze bigize gute? Birashoboka. Namwe rero nabwira ngo nimutinyuke, nimutinyuke muririmbire Imana mwumva nta kibaboshye, mukorere Imana mbese ku buryo ubwo aribwo bwose. Iyo Mana dukorera ntabwo izadukoza isoni. Ntawayikoreye uzikorera amaboko. Ngo yibwira irumva, yibwira igeze gute? Kandi kubwira Yesu, kubwira Imana ntabwo ari ngombwa ngo usakuze muri karitsiye bamenye ko uri gusenga. Oya, nubwo wagenda ugatuza mu cyumba cyawe mu mutima wawe ukavuga ati Yesu ndagushimira kubera ko umbeshejeho, ndagushimira kubera ko wampaye ijwi ryiza ryo kukuririmbira, ndagushimira kubera ko uyu munsi wampaye kujya kwiherana nawe. Ibyo biranahagije, si ngombwa ngo wirirwe unasaba. Yesu azi ibyo ukeneye na mbere yuko ugize gute ubimusaba. Gusa arashaka ko umugirira icyizere. Arashaka kumugirira iki?
nta kindi cyo kirahagije icya kabiri ukumva ko uri umunyantege nke ukumva ko ugomba kwicisha bugufiya icyubahiro kikaba ik'Imana reka mbabwire shitani nkuru gitera abaririmbyi cyane cyane abazi umuziki ni shitani yo kwirata ndabesha njyewe ndirimba neza ye ukagenda ubyirata ngo mbangwe njyewe ngo iyo nabuze muri korari ngo nishobora no kuririmba wowe suri iki unyenzi gucuranga nyine uzi ko ari rya abantu babazi gucuranga ari bakeya ukinginga umuntu ngo aze gucuranga avuga ati ngo kereka mumpaye amafaranga kereka mumpereje ibyo bibaho umuririmbyi mwiza umucuranzi mwiza ni wa wundi wumva ko agiye kubikora kugira ngo inkuru nziza y'umukiro ibashe kugira gute kugera kuri bose si cyo ngicyo ariko igihe wamaze kubyimba ukumva ko nyine uremereye ukumva ko abantu bagomba kugushaka yego bakakwinginga nange kuvuga ngo uzamenye kuri iki wewe ariko ntabyo ndaza kuvuga ntabyo mvuze ndabivuze ntabwo mbivuze ariko uzamenye kuri igihe uhatete ariko ntabyo mvuze none sibyo ra reka rero dusaba Imana icya mbere imbaraga zo kuyigirira icyizere cyo ni icya mbere icya kabiri nkumva ko ntacyo nshoboye kuko nibyo nshoboye mbishobozwa nande na Yesu Kristo kugira ngo nimurohe inshundura zanjye tujya tunabirimba ngo icyubahiro ni cyande we icyubahiro ni cy'Imana mana tukabibyina noneho njya nibaza ibintu tubyina tugahita turatera amakorasi badi twibyinire nange mvuga ngo tucugumire yego ibintu tubyina hano mu kiliziya n'amakorasi biba bivuye ku mutima babivuye kuri roho icyubahiro ni cyande na niyo mpamvu twashyizeho isengesho ryo gukuraho ibuye inkweto tukazisiga hanze tukagenda tukicara hasi icyubahiro kikaba icyande icyubahiro kikaba icy'Imana gukuraho iki gukuraho ibintu byo gucika bugufiya kumva ko nkeneye umuziki twabanyabyaha turongera tugacumura twavuga tugacumura twavuga tukagira gute agushaka ibintu nabi bagiye kukwemera no kwirata niko gatuma iyo naje gusenga aho kugira ngo uze ko ndi umunyabyaha mugenzi wanjye mukwinjirwe kikana ko ndi umunyabyaha yarabikira ko tubikora iyo wamaze no kubona ko mugenzi wari umunyabyaha uri intungane uba wacishe kugira Imana icyizere ari ukumva ko ndi umunyabyaha ukeneye umuziki n'Imana ibyo rero nituramuka tubishyira uzaba umuntu w'isi tube mu rumuri rw'ikirere ajya avuga ngo ntabwo yigize si byo abantu turi magirirane amakorali turi magirirane mbese tujye dusabirana kugira ngo nyagasani akomeze akuganize umutima yacu urukundo rw'iby'ijuru n'ubuvandimwe n'ubufashanyo muri byose kandi icyo nabifuriza ni uko nk'abaririmbyi nta n'umwe uduhemutsemo bazahurira muri korali yo mu ijuru tugasingiza Imana tukahava tugakwinjiza ibyishimo biri mu ijuru aho Yesu na Bikira Mariya n'abatagatifu n'abamarayika basangira ibyo byose natwe tuzabisanga uzakomeze rero mwirindane uzakomeze mufashanye nyagasani akomeze no kuva no guha umugisha ibyanyu ndetse n'abanyu dukomeze kubona ikiganza
n'abanyeshuri b'abaririmbyi bagiye gusubira ku ishuri kugira ngo uzagendane nabo uzabaye kwiga neza, ababyeyi ubahe ubushobozi bwo kubarihira kandi bazakomeze gukomera ku muhamagaro wo kukuririmbira ku bw'ijoro no ku bukeye. Urakoze Yesu.